Yewe, ku kibazo cya mituweli cyambangamiye cyane. Kumbangamira, turi abantu umuryango ni batanu, nishyuraga 15, ariko narebye muri système, ndebye nsanga bankubise ku 8000. Nta kazi ngira, ndi umucanshuro, mva njya mvuye hanze. Ubwo rero njye nkumva byambangamiye cyane. Sinzi ukuntu umuntu ufite akazi ka leta ashobora kuzatanga 8000, nanjye uvuye hanze nzatanga 8000. Umwana yiga bingoye, kurya nkarya bingoye, ibyo byose ndumva bingoye. Ndagushimira ko neza amatwi. Ikibazo cya mituweli cyakomeje kuba ikibazo mu baturage. Ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bateraniye muri Village Urugwiro biga ku bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza, ndavuga mutuelle de santé, banzura yuko mituweli igomba kuzamuka n'ibyiciro bigahinduka. Kugeza isaha, ibyavuye mu byemezo by'inama y'abaminisitiri ntabwo byigize binyura abaturage. Bavuga yuko ibi bintu babisubiremo, mituweli bazisubize uko zari zimeze, kubera ko aya mafaranga ntabwo babasha kuyishyura. Ubwo yatangaga amafaranga 3000 yageze ku mafaranga 8000, bivuze ngo amafaranga yahindutse n'ibyiciro birahinduka. Kugeza isaha rero, abaturage bavuga yuko amafaranga batigera bayabona, cyane cyane abatuye mu karere ka Nyagatare, bavuga yuko ari abahinzi barya baciye inshuro. Ubu ngubu rero amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza ntabwo bakwigira bayabona, kuko bavuga agahinda bafite, amarira bafite, yuko ngo umuntu wari uri mu cyiciro cya gatatu yisanze mu cyiciro cya gatanu, akazajya atanga amafaranga 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Avuga yuko ayo mafaranga atayabona, bivuze ngo aramutse afite abana bagera kuri bane, amafaranga yajya abaye menshi, yajya bangana n'ibihumbi birenga 100 by'amafaranga y'u Rwanda. Bino rero bavuga yuko rero biri kubagonga cyane kandi batazigera babikurikiza bitewe n'uko nta bushobozi bafite. Gutyo rero ntago abayobozi bo mu nzego zo hejuru bakwicara mu biro ngo batekerereze abaturage bari hasi, ndetse babatekerereze bene kano kageni, ubwo abaturage babakuye mu byiciro bari barimo bakabihindura. Abaturage bavuga yuko batazigera bishyura ubwisungane mu kwivuza, ndavuga mutuelle de santé, bitewe n'uko ibyiciro babashyizemo amafaranga yabyo batayabona. Umuntu watangaga 3000 agiye kujya atanga 8000, umuntu watangaga ibihumbi bigera kuri 4 ageze ku 20,000. Abaturage bavuga ko rero rino tegeko ribagonga, kandi ikindi aya mafaranga ntabwo bakwigera bayabona, no kurya ni ikibazo kuri bo, cyane cyane abatuye mu karere ka Nyagatare, mu karere ka Nyamagabe na Kirehe, nibo bagaragaje zino mbogamizi zigiye zitandukanye. Bavuga yuko ibi ngibi byatumye abenshi bava mu byabo, abandi batangira kugira ihungabana. Bavuga yuko bagiye gutangira kurembera mu rugo, bakanarwarira mu rugo, bitewe n'uko batazashobora kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Indwara ziraje ziba nyinshi. Bari kuvuga se iyi ntambara iri kuba muri Isirayeli niyo iri gutuma ibiciro bizamuka ahantu hose, ubwo n'ibikomoka kuri peteroli ibiciro, ndavuga essence na mazutu, byose biri kurira.